Madame Tabitha Bwiza a demandé de s'exprimer en Kinyarwanda parce qu'elle a dit c'est avec sa langue maternelle qu'elle peut parler avec ses émotions. Elle parle sinon anglais parce qu'elle est dans la région anglophone du Canada. Elle comprend un peu le français aussi, mais elle va s'exprimer en Kinyarwanda. Et une chance, nous avons la relève. La relève, c'est lui. Lui parle français, Kinyarwanda, anglais. Et donc, voilà. C'est lui qui va faire la traduction. Maintenant, je cède la parole à Madame Tabitha Bwiza qui va vous adresser un mot. Bravo. Do you mind? You speak English, right? Yeah. Do you mind to explain after? Do you mind? Okay. Take a note. Then after, you come in and do translation. If you don't mind, that's what I prefer. Okay. I know you guys, some of you do not understand my language, Kinyarwanda. But I would like to ask people who speak Kinyarwanda to get close to them so that you can, give them just summary when I'm talking, please. And then MC, whoever he's coming to explain, translate just a little bit, so that they know what's going on. They know what I'm talking about. I am so sorry, guys, I lost my voice. Can you believe it? This morning, I woke up, I couldn't speak. I said, what? Really? Who is doing this? Is it Kagame? Maybe. I would like to say hello to my friend John right here. So good to see you. After so long, I'm so happy you're here. Okay. Ndabaramukije mwese. Hobe. Ndabashimira ko muri hano murasa neza mu kubareba ni byiza. Oh, ndanezerewe. Ndashimira abadamu bari muri Raison des femmes internationales pour la paix et la démocratie. La démocratie et la paix. Ndagira ngo mbashimire cyane. Ndasaba Perpétue guhaguruka mu mumpera amashyi. Dufite intwari. Mbabwire, Abanyarwanda dufite reputation ko iyo dukoze ikintu umwaka umwe, imyaka ibiri, uwa gatatu urabaza uti bya bintu biri he? Ati burya byarahagaze barashwanye. Ariko aba badamu barabikoze barongera, ndakeka ko inshuro ari ya karindwi. Mubamera abashyi bose. Ese mwari muzi ko iyi weekend ari y'abagore? Hari abadamu batabikunda ngo banyise umugore. Abadamu, iyi weekend ni iyacu, muduha amashyi. Ariko Onana yabivuze, yamuvuze uwo mubyeyi nshaka kurokonesa, Mama Ingabire Victoire Muhoza, namubonye ari hano, ndagira ngo ahaguruke mu mumpera amashyi.
yatubyariye intwari nguriya umubyeyi aho unyuze hose uzajya ubona icyubahiro wabyaye intwari mutekereza ko byoroshye ku mubyeyi uko duhaguruka ngo Ingabire ni intwari kuri twebwe yesi ariko kuri uriya buriya byaramugoye no kugira ngo abyakire biri mu mutima we umwana we ni intwari ariko hanyuma agatekereza ati awara arimo arasufura ariko yamubaye inyuma aramusapotinga aramusipota mu byo yaciyemo byose nawe uri intwari aka kaburage cyangwa akayisitwari simusoni burage ni ibintu byabaye ni akamama Ingabire umuntu ariko sinabonye mwexplica aba bantu ntabwo mwabegereye ngo mubabwire muri make after it's going to take long time okay but anyway mfite inshuti y'umunyamahanga yarambwiye ati wari uzi n'ibindi akurikira ni umuntu ukurikira ibintu by'u Rwanda cyane arambwira ati hari mu gihe nari mu bibazo umuryango wanjye uri guca muri byinshi Adeline mwese muramuzi Madamu Rwigara she's my sister so icyo gihe yari arimo aca mu bintu byinshi baravuga ngo ararwaye nkabona amafoto nkabona ararembye sinashoboraga kujyayo obviously umuntu w'umunyamahanga umwe w'inshuti yanjye aza kumbwira ati ngiye kujya mu Rwanda ati kandi nzajya kureba famiye yawe muri prison ndavuga nti haleluya nti ni wowe uzaza umbwire uko Adeline ameze nari mpangayitse aragenda arambwira ati the minute umwanya ndi busohoke muri prison ndaguhamagara murumva ko ntaryamaga telefone yarasonaga nkareba nti niwe arahamagara anezerewe ati yewe ati ntushobora kubyumva namubonye ndavuga niyo nariko wa mwana we kameze ate ati yaba we atameze neza cyane numva ndaruhutse numva ndanezerewe niyo ntameze neza ati wamubonye mwavuganye ati ntabwo twavuganye ariko namurebaga sinshaka no kumuhaga ati reka mubwire rero ati na ya mafoto ati tubona batwereka ati ntabwo ari ko asa ati buriya ati baba batubeshya atari ya mafoto ntabwo amugira uko asa atarasa neza cyane ati wari uzi ko na bya bindi batwereka ngo nta musatsi afite ati baba batubeshya reka ati afite umusatsi ndamubwira ariko Adeline n'ubundi ntabwo bamwogoshe ngo bamare n'umusatsi ese wabonye Diane wabonye Adeline ninde wabonye ati atabo nabonye ntiwabonye ndetse ati urumva atabo barabanyimye atubanze ko mbabona wabonye nde Ingabire ndetse murumva naranezerewe nk'uko munezerewe no narababaye ndavuga ni what ntugize ngo iki ngo wabonye Ingabire niwe nagutumye atari kurumva ati none se ko abandi babanyimye nari kugira atari ko Ingabire arasa neza Ingabire arasa neza ubwo maze kubyakira ko atababonye wait nongeye ndatekereza ni wait nirindira gato ndamutelefona nanone ntihajya ntibambwiye ko wabonye ndi
ati nabonye Ingabire, ati Umuhoza atarasa neza, ati bya bindi bitwereka barabeshya, ati yo noneho numva biranyenteresheje, nimbwira nimwaravuganye se ameze neza. Erega iyo umuntu ahagaze ku kuri akaba afite umuryango muri inyuma, sinajya kure ntarakonesheje umufasha wa Ingabire. Nawe ari hano sibyo? Ntawe uhari? Ariko mbabwire, umufasha ntabwo mvuga umutware, njya numva abanyarwanda bavuga ngo ni umutware burya aragutegeka, ariko umufasha murafatanya 50-50, mujya inama. Umugabo wa Ingabire ni umufasha, bagiye inama, ariko mumuha amashyi nawe. Yashoboraga kuvuga ati wa mugore uri inkunguzi, aturansiga unsiga n'abana be. N'igitangaza, sinzi imyaka bari bafite icyo gihe, ariko badamu mwubatse murabizi hari igihe abagabo bigira bicaye. Ariko iyo uhagaze ku kuri nka Victoire Ingabire, ukuri kuratsinda. Ingabire yari abafite mwese ko mwicaye aha, nta erega famiye ntabwo ari mu maraso gusa. Famiye, ese mwari muzi ko umuntu wo hanze yakubitira n'uwo mu maraso? Ingabire yarabagize mwese uko muri hano. Ndashimira umufasha we, ndashimira abana be, ndashimira umubyeyi we, namwe mwese kugira ngo agere kuri biriya. Ni imbaraga zanyu mwese mwashyize hamwe, mumufata mu bitugu, mumutera ingabo mu bitugu, niba ariko bavuga mu Kinyarwanda, muramusapotinga muti you can do it, and she did it. Aho ari ntabwo ababaye, aho ari aranezerewe. Yashoboraga kumera nk'abandi bose, agasaba imbabazi, agapfukama ati nemeye icyaha atakoze, bakamurekura. Ariko yaranze, yahagaze ku kuri. Umuntu umwe aherutse kuvuga kuri radiyo ati ni umugore, abivuze ati hari ikiza cyava mu mugore se? Ntabwo ari byo uri kubivuga, ni umuntu wabivuze. Ati agatsinda baremwe inyuma. Ndabyumva ndavuga ni wowe. Ariko urabizi, ati ndaratekereje nti uriya muntu banza adakurikira. Yiba yakurikiraga yamenya abagore b'intwari dufite. Abagore abo ntabandi ni Ingabire Victoire Umuhoza, ni Diane Shima Rwigara, ni Adeline Mukangemanyi Rwigara. Hari n'abandi ntimugire ngo sinshatse kubavuga, ariko uyu mugoroba ni weekend y'abagore, ndibanda kuri abo batatu. Yiba yarabize umuntu yari kumenya abo bantu bavuze no ku munyagitugu Paul Kagame, nako ngo ni umunyagisuti. Hari umuntu umerutse kumva bivuga, aravuga ati ni umunyagitugu birarenze igitugu, ati rero ni umunyagisuti. Bavuze no kwihohoterwa rikorerwa Abanyarwanda. Bavuze no ku kintu cyose cyateje ubwoba mu Banyarwanda. Natwe turimo, twese ntiturimo. Hari abafite ubwoba badashobora no gukandagira aha ngo urumva erega koko arica. Ariko njyewe ntabwo byumva umuntu uri muri Burayi
na Canada na Amerika, ariko ngo afite ubwoba n'ibindi. Abo bategarugori bavuze no kuri ibyo byose, nta kwirirwa ndondoro. Barahaguruka, bashira amanga, banga ikinyoma, bavuga ibyo twese hano twatinye kuvuga. Nanjye nitunga urutoki rumwe, izindi nkazibatunga, ibyo twatinye kuvuga, ariko barahaguruka barabivuga. Ese ubwo abo babyeyi twabanganya iki? Ko ari igitangaza. Ndagira ngo kandi dufatanye tubibuke aho bari bose, ko ari batatu, bari muri prison. Bazira iki? Ubusa. Bazira ko bavuze ukuri. None se babyeyi, badamu, bategarugori muri hano, dukora iki ngo tugere muri ikirenge mu cyabo? Harabura iki? Babyeyi, reka barimwe mbanza kubwira, harabura iki ngo tugere ikirenge mu cyabo? Umuntu umwe yari ari ahantu bakundaga kujya muri meeting mbere ko akazi gatangira, noneho bagombaga kujya gusenga mbere yuko akazi gatangira. So bajya gusenga nkuko byari bisanzwe, hakaba hari umuntu mwiza cyane witwaga Tom. Barabigisha bati ugera ikirenge mu cya Yesu, ati kugira ngo dushobore gukora akazi twese tugere ikirenge mu cya Yesu. Uwo mugabo arahaguruka ati, harya Mbabazi, muhora mutubwira ngo tugere ikirenge mu cya Yesu tutabonye, twabanje tukakigera mu cya Tom tuzi. Aba badamu turabazi, utarababona yumvise ibyo bakoze, ibyo bavuze. Badamu, kuki tutagira ikirenge mu cyabo? Harabura iki? Harabura iki? Ariko ntabwo nakomeza ntashimiye abajene, rubyiruko, abo twari kumwe hano nababonye. Hari n'abandi abitwa Bamutabazi, ba Debora n'abandi, ndababona bagera ikirenge mu cyabo mbere yacu. Badamu, tubashimire, tubaha amashyi. Namwe rero twese hamwe, bagabo bacu, basaza bacu, ye baba we, abagore tubarusha ubutwari koko. Birababaje, birababaje. Abo badamu ni batatu, hari umugabo mwumvisemo. Hello, wake up bagabo, mukanguke. Ariko ntabwo twabura kubashimira ibyo mukora, kuko Ingabire kugira ngo agere aho yageze ni umufasha wari umuri inyuma, kuko yamubwira ati ntaho ujya byari gutera intambara akavuyo. Kamera, tubahaye amakarita inama. Babyeyi rero, babyeyi b'abagore, mbasubiyeho, harabura iki babyeyi? Burya iyo umugore yagiye imbere byose birashoboka, n'urugo ruzima inyuma haba hari umugore muzima. Ndabeshya? Babyeyi, bagore beza, nababonye barakenyeye, barasa neza, nimubarebe. N'abadakenyeye mwese murasa neza. Harabura iki? Harabura iki kugira ngo dufashe abana bacu bamenye ukuri,
bahagarare ku kuri. Harabura iki? Dufashe abagabo bacu, basaza bacu batarabyumva babyumve. Harabura iki bagore? Nimureke natwe tuvemo intwari, tuvemo Ingabire, tuvemo Diane, tuvemo Adeline. Harabura iki? Nta na kimwe. Bantu mwese muri hano, harabura iki ngo twamagane akarengane Ingabire yakorewe? Mwese twese hamwe, harabura iki ngo twamagane akarengane Diane Shima yakorewe amaze kwicirwa umubyeyi? Harabura iki ngo twamagane akarengane Adeline yakorewe amaze kwicirwa umugabo, amaze gusenyerwa, amaze gutwarwa ibintu byose, barangiza bakamushyira muri prison? Ni mu bitekereze. Nsubiye kuri ba badamu, mu cyongereza baravuga ngo take it in. Bishyire muri wowe, ubitekereze. Wibaze umubyeyi ufite abana, bamufate bamwice umugabo, bamukorera ibyo mu ntoki ze, bamufungane n'umwana we w'imfura, asiga abana inyuma, atazi uko babayeho. Ni mu bitekereze. Ariko mu ijuru hari Imana. Shimira Imana ko Adeline arasenga cyane. Biriya mwabonye afite Bibiliya ntabwo ari fake. Njyewe namenye ubwenge nsanga asenga, naramubwiye nti n'ubu kubona turiho n'amasengesho yawe, n'ubu muri prison rero ntabwo mushidikanya, arasenga. Imana dusenga, twavukiye mu muryango wa Gikristo, twavutse dusenga, tukabyuka tugasenga, nimugoroba tugasenga nk'abana, tukabyanga papa aratangiye byasenga rye. Ariko nibyo byatugejeje aha, nibyo byatumye Adeline akiriho, nibyo byatumye uriya muryango ugihumeka. Umunsi umwe turawutegereje ko Imana izaduha inkuru nziza, ikatwereka abantu bacu bari muri iriya prison. Ariko uwo munsi ndawutegereje. Mu cyongereza aravuga ngo I can't wait. Bavandimwe, duhaguruke twange ikibi. Ariko muzi ibibi bibera muri kiriya gihugu. Ngako akarengane gakorerwa abakene, ngako akarengane abana batagira kirengera bagatwikwa, bagatwikirwa ngo muri za ruhurura, abana babwirwa ngo basabe imbabazi z'ibyaha batakoze. Yewe iyicwa ry'impunzi z'abanyekongo mwese mwabonye. Nimuhaguruke twange ikibi, turwanye umunyagitugu. Ndabasabye, hamwe tuzatsinda. Muhumure ngiye kurangira. Ariko se harabura iki? Umuntu arampamagara ngo ni Umututsi, arambwira ati wowe tugiye kuguca, ati wagiye mu Bahutu, abo Bahutu nibo bari mu interahamwe zatumariye abantu. Ndamubaza nti ariko nabitwa ngo n'Abatutsi barica? Ati nabo barica. Ese ni Kagame wemera ko yica? Ati barica ariko urumva ni uwacu. Umuhutu nawe yumva ngo Kagame yamaze abantu arica. Umuhutu aravuga ati ari kwica abandi, ati noneho ngo yamaze Abatutsi, ati mureka bamare. Ariko si mureke mbabazi, habura iki ngo Umuhutu n'Umututsi n'umutwa twese dushyire hamwe twange? Reka mbabwire, ibiduhuza nibyo byinshi kurusha ibidutandukanye. Dushyire imbaraga zacu hamwe. Ese nk'ubu niko koko ubu umuntu
kumutabara niba ari umurwayi urwaye akeneye tuvuga amaraso yarembye bakamubwira bati tujya guha amaraso arabanza akavuga ati tuvuge ko ari umunyarwanda ati nimuha amaraso y'umuhutu cyangwa se y'umututsi ati nyamuneka mundebere amaraso. Abashaka gukira nta kindi ntabwo areba ayo maraso hava hose dushyira imbaraga hamwe ndimo ndarangiza MC ndabona umereye ubu ndeba humura. Turifuza u Rwanda rwiza ruzira amacakubiri ruzira ikinyoma ruzira ivangura ruzira udutsiko tw'amabandi nk'uturi hariya twamaze abanyarwanda. Turifuza u Rwanda ruzira itonesha tumenye n'abaciye bugufi ariko da abakene ko ari abantu ahubwo baturuta twese uko turi hano ukajya kumva ngo yavaje umukene w'umuzunguzayi wishakira kubaho yamukubise umugera arapfa ariko mana nk'abo bazababarirwa hagowe urenganya abapfakazi imfubyi n'abakene aragowe Bibiliya irabivuga. Dushaka u Rwanda ruzira ubwicanyi tubwange twese n'imbaraga zacu zizabikora hatitaweho ubwoko hatitaweho amadini hatitaweho amashyaka hatitaweho ikintu icyo ari cyo cyose. Abanyarwanda turababaye abanyarwanda barababaye duhaguruke ni twebwe tuzahaguruka tukabafasha tukabakura mu bibazo barimo. Mbabwiza ukuri icyo ntashoboye wowe uzagikora uragishoboye icyo ushoboye ntabwo ari cyo ushoboye cyangwa uriya ashoboye. Ndababwiza ukuri ngo tuzafatanya twese dukurire ruriya Rwanda mu menyo ya rubamba. Ntararangiza ndimo ndarangiza akanyuma ndagira ngo mbe mvite mwese ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 4 tuzakora memorial yo kwibuka umuvandimwe wacu Rwigara Paul. Tuzabikorera muri Amerika. Mwese ndabatumiye abazabishobora ntabwo byoroshye ndabizi ariko abazabishobora please muzaze mudutereye inkunga n'utabishoboye turasaba support cyane cyane y'umuryango uri mu Rwanda. Ndabatumiye. I would like to invite you guys, everybody who is here. We are going to have a memorial of my brother-in-law. It's going to be in April 28th in United States, Detroit. Everybody's invited, even if you cannot make it. I know it's not easy, but I would like to ask you to support our family in Rwanda. Thank you so much.